ibiganza mwese mu izina rya Yesu. Igitondo cyiza kuri buri wese. Mwami w'abashyitsi, nyuma yo kwakira abashyitsi, bituma tubanza kwakira abashyitsi kugira ngo nidutangira kurya amacuru tugendane kandi neza. Burya ngo ntabagendana batabanje gusezerana. Natwe rero dukunze kwakira abashyitsi mbere tukabibwira nabo bakatwibwira kugira ngo urugendo tugiye gutangirana turugendanemo neza. Hano tuba duhujwe no kugira ngo tugaragire Nyagasani wa mugani. Tuba duteraniye aha ngaha kugira ngo tugaragire umwami wacu ariwe mwami Yesu. Kumugaragira ni Ikinyarwanda, sinzi niba haba hari utacyumva. Kumugaragira no kuvuga ngo turi aha ngaha nta gahunda zacu dufite, ahubwo tuje kumva gahunda za nyir'ubwite. Amen. Amen. Niyo mpamvu nta bipanzwe ngo haravuga kanaka biragenda gutya turavuga ibi nibi. Mukanya twicaye aha ngaha iyo Pastor Venuste yambwiraga atari ko ntazira nyigisho bamutanga kuri radio ko hari ukuntu ziba zikomeye nk'ukuntu buriya nta wajya atanga akanya hano ko kubaza niba hari umuntu wenda wakurikiye akumva harimo nk'akantu k'akabazo ashaka gusobanuza. Ntibyo ari byiza cyane kuko hano n'ubundi duteranira kugira ngo twungurane. Buri wese rero hano afite uburenganzira bwo kuvuga ibintu uko abyumva. Ariyo mpamvu tubanza kwakira abashyitsi kugira ngo tubavane mu icyo kintu cy'ubushyitsi, noneho tubone gutangirana neza gahunda y'umunsi. Akaba ari mu bwa mbere uteranye natwe, haguruka utwibwire tukwakire hanyuma dukomezanye gahunda neza. Ninduje bwa mbere hanga ngo tumwakire. Mama tubwira aho uturutse n'amazina yawe hanyuma twakire. Nyirakizimana Rosine. Aha. Nyirakizimana Rosine aturutse Igitarama, Nyarutarama, yifuje guterana natwe. Amina. Kalisa Jean de Dieu. Kalisa Jean de Dieu. Turutse Nyarutarama. None Nyarutarama yatugendere Kalisa. Haleluya. Nanjye nitwa Nyandure Claude. Ntabwo ari ubwa mbere nanjye nawe ariko kuri uyu munsi w'icyumweru bw'ubu. Turutse Nyamirambo. Okay. Haleluya. Amina. Hakizimana Lambert. Turutse mu Gatsata. Bodirambiye mu kujyamo muri kanzu. Uvuze mu ijwi ryo hasi ntabwo twumvise. Hakizimana Lambert. Hakizimana Lambert. Naturutse mu Gatsata. Turutse mu Gasyata. Ni data Claude yambwiye ngo tuzane. Dusengera hano turazana. Amina. Rumva ko Claude yakoze akazi kabisa. Claude Imana igumugisha. Arundi se uretse mu Sudaherutse. Musi udaherutse twakira umumama. Amina. Bampundiye Julienne aturutse mu ntara ya Gisenyi. Ariko iryo jwi ryawe ntabwo baryumvise barabye ngo ntabwo bumvise vuga cyane gereza. Bampundiye Julienne aturutse mu ntara ya Gisenyi, ndakugura byake hashimwe kuzimana ni direktera mwawe Imana igihana umugisha. Amina. None Julienne watumenye ute kwe? Umuntu waruje kuri CHK ukaba uje guterana natwe nk'ubwo watumenye ute? Naziye ni umuramu wanjye. Nagatangaye. Manuel kweli.
Manuel ngo ni muramu niwe wamuzanye. Imana ibamugisha rero. Ubu dutangiye ibintu byiza. Ubu tugiye gutangira sasa. Tugiye gutangira tuganire kandi tubohotse buri wese ikimurimo agisohore. Nuva ahangaho utatubwiye kikuri ku mutima. Bajerme bose bari bamaze iminsi bari mu biraka none barahangaha. Ngo hari ikintu umwuka ari kubaganiriza muri iyi minsi. Yari mu rugendo kuriya hari ukuntu Imana nayo imuganiriza. Ikaze rero kuri buri wese. Ubu tugiye gutangira amateraniro yacu. Ubuse dutangirane n'ibibazo cyangwa dutanga umudendezo. Kuko mu gitondo kugira ngo mwumvise ikintu twavuze. Ikintu twavuze mu gitondo ntabwo cyoroshye nubwo Jerome mwanya hari tumaze iminsi tuvuga ku bintu by'umubatizo. Twavugaga ku mubatizo wa Yesu Kristo, hanyuma tuva ku mubatizo wa Yesu Kristo tujya ku mubatizo wacu. None dushaka isano iri hagati y'umubatizo wa Yesu Kristo n'umubatizo wacu. Iki kintu tukivugaho cyane, sinzi abakunda gukurikira radio ni bangahe hano? Ni benshi, abakene bo batayikurikira. Sibyo? Hari umubatizo wa Yesu Kristo. Abakene bo bayikurikira. Abakene bo bayikurikira. Bonye ari benshi abenshi bongera bayikurikira. Bitewe n'ibiganza munabonye. Bonye ari abakene. Reka da. Ubuse utayikurikira ahangaha ninde? Uretse Theoneste oya batayikurikira nibo bake. Nibo bake. Wa mugani wasanga hari abayikurikira bahumuza bakurikire neza. Urumva nyine twavuga ku mubatizo wa Yesu Kristo, uburyo Yesu Kristo atabatijwe umubatizo twakwita uwa Yohana. Uwa Yohana wari wo kwihana ibyaha, ariko Yesu Kristo akaba atarigeze akora icyaha. Bivuga ngo ntabwo yari akwiriye kubatizwa na Yohana. Niyo mpamvu Yohana yabanje gushidikanya ati none ubatiza nkande jyewe, aho wakambatije igihe ugiye kubatiza. None dusanga Yesu Kristo amubwira ikintu gikomeye, aramubwira ati emera ubikore kugira ngo dusohoze gukiranuka kose. Uko gukiranuka kose rero gushingiye ku mugenzo n'umuhango na gahunda yakorwaga mu ihema ry'ibonaniro. Kuva amategeko atanzwe hari ukuntu byagendaga. Iyo wakoraga icyaha wazanaga igitambo ukakirambikaho ibiganza byawe ukacyaturiraho ibyaha byawe, noneho umutambyi akajya kugutambira amaraso. Ibyo nuko byagendaga. Kugira ngo icyaha kikuveho nuko wagombaga kugira gutanga igitambo, amaraso akameneka. Yesu Kristo rero aza ari igitambo kizima, umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Nawe rero bagombaga gusohoza uko gukiranuka kose twavugwaga n'amategeko y'uko umutambyi mukuru arambika ibiganza ku ihene yo kotswa cyangwa se yo kubagwa cyangwa yo kwicwa, akarambika ibiganza ku ihene yo koherwa, akayaturiraho ibyaha byose by'Abisirayeli mu gihe cy'umwaka. Undi rero waza ari igitambo cy'iteka. Amen. Igitambo gikuraho ibyaha iteka byose. Byari ngombwa rero ko haboneka umutambyi mukuru umwikoreza ibyo byaha by'abari mu isi bose. N'igishushanyo rero Yesu aramubwira ati emera ubikore kugira ngo dusohoze gukiranuka kose. Nk'uko Aroni yabigenzaga, nawe bari kubigenza kuri jyewe. Aroni yabikoreraga ihene, ariko wowe ugiye kubikorera jyewe.
numara kubinkorera sasa nanjye nzi ukuntu ndi bukemura ikibazo cyangwa se ndibwirangirize umurimo wanjye, kuko nta kindi cyanzanye uretse gutanga ubugingo bwanjye kugira ngo bube incungu ya benshi. Haleluya. Uwo ni umubatizo wa Yesu. Noneho sasa natwe dusabwa kubatizwa. Kuki dusabwa kubatizwa? Icya mbere kwanza twebwe turi abanyabyaha, sibyo? Kubwa kavukire turi abanyabyaha. No wa Yohana rwose twagombye kubatizwa kubera ko turi abanyabyaha. Ariko kandi turamutse tubatijwe uwa Yohana, ni hahandi twaguma turi abanyabyaha. Tubatijwe uwa Yohana n'ubundi twagumya turi abanyabyaha, nuko n'ubundi barabyaturaga barangiza bagasubirayo bakabikora. Ariko noneho twe tubatizwa mu batizo ki? N'uwo mubatizo twebwe tubatizwa. Twebwe tubatizwa umubatizo wa Yesu Kristo. Muzi umubatizo wa Yesu Kristo? Ababatirijwe muri Kristo Yesu, abemeye gupfana na Yesu Kristo, umubatizo nyakuri. Umubatizo nyakuri ni umubatizo wemera gupfa. Uko tugiye kwatura n'ubundi twagaruka tukabikora, rero tukongera tukatura. Ariko turamutse dupfuye ntabwo twazongera gukora icyaha ukundi. Uko ni ku mubatizo wacu ushushanywa n'urupfu rwa Yesu Kristo. Ariko noneho natwe tukabikora mu buryo bw'igishushanyo, mu muhango nyine wo kwinikwa mu mazi, tugakurwamo bakavuga bati ngo uyu ni Olive ubatijwe. Kandi kuba batijwe ni uko hari icyo yizeye, sibyo? Uyu ni umubatizo wacu wa Yesu Kristo, ariko kandi ukaba waba mu buryo bw'igishushanyo tubatizwa mu mazi, ariko mu by'ukuri icyo dukoze kikaba ari igikorwa cyo mu buryo bw'umwuka, kuko kwizera kwacu nta muntu ubasha kukubona uretse ko icyo nyine tugaragaje cyangwa se kituvuyemo nicyo gishobora guhamya ko aba bantu koko bizeye. Twebwe rero ntabwo tubatizwa twihana inzoga, ubusambanyi, ubujura, sinzi bya byaha nyine mu madini twihana. Twebwe twihana kamere yacu y'icyaha, bikavuga ko twebwe twemeye gupfa maze tukazukana na Kristo. Hamwe rero n'uwo mubatizo duhinduka ibyaremwe bishya. Ntabwo twebwe turi ba bandi binikora abanyabyaha bakaruhurwamo nanone abanyabyaha. Twebwe iyo tubatijwe burya nyine biba birangiye, tuba dupfuye ku kintu kijyanye n'icyaha. Kubera iki tuba dupfuye ku kintu kijyanye n'icyaha? Ni ukubera yuko Yesu Kristo yapfuye kubera ibyaha byacu. None twebwe twemeye ko turi abanyabyaha, urubanza rw'icyaha ruradutsinze. Ubwo rudutsinze, twenyine ubwacu, ntawe uduhase, ntawe ugize ati, natwe tukiruburira mu maboko ya Kristo. Tukaba tureba wowe watsinze urupfu kubw'ibyaha byanjye, ubu ni wowe ngiye kwiringira, ni wowe ngiye kwizera kugira ngo mbeshweho nawe. Umuntu ubatizwa neza ni umuntu amaze gusobanukirwa neza icyo Yesu yakoze kubwe, kumenya ngo nta kindi Yesu yazize ibyaha byanjye. Nijye wagombaga gupfa kuko ndi umunyabyaha, ariko noneho singipfuye ukundi kubera yuko Yesu Kristo yapfuye kandi akazuka. Uko Yesu Kristo atazuka, ibyo tuvuga ntacyo biba bimaze. Wa mugani wa Pawulo, amagambo yacu aba ari impfabusa, nta n'ubutumwa tuba tuvuga ubu ngubu. Ariko igituma tuvuga ubutumwa kandi dushize amanga ni uko Yesu Kristo yazutse. Rero niba yarapfuye akazuka kandi nta kindi yazize uretse ibyaha byanjye, ni ukuvuga ngo iyo mwizeye
rwa rupfu rwe ruhinduka urwanjye, noneho na kwa kuzuka kwe kugahinduka gutsindishirizwa kwanjye. Ngahora ngenda nemye nitwa umukiranutsi kandi witeka. Umukiranutsi ryiteka. Iki rero nicyo twavuga. Iyo twavuga muri iyo minsi, hanyuma uyu munsi niho twagerageje gusa n'abahinyuza ibyo benshi bavuga, ariko kandi bya bindi nyine muzi bijyanye n'umuco. Abazungu nibo bazanye ibi n'ibi. Bibiliya niyo nyirabayazana. Ibyo bintu byo kuvuga ngo Bibiliya niyo yazanye n'umuntu yavuga ko Bibiliya yazanye ikibazo. Ngo Bibiliya niyo yaje kwambura umunyarwanda cyangwa se umuntu ubudahangarwa bwe. Kuko Bibiliya iradushinja ibyaha. Bibiliya irashinja abantu bose kuba ari abanyabyaha. Kandi rero bakundwa, reka mbabwire iki kintu. Ni ukuri birababaje, ariko kandi birakwiye yuko twebwe twagiriwe ubuntu bwo guhishurirwa iri banga, tubivuga n'ijwi rirenga, tukabivugira hejuru. Bakatwita abasazi, bakatuvuma, bakadutuka, bakagira bate, ariko tukabishimangira. Kuko hari ibintu bisa n'ukuri hano hanze, kandi mu by'ukuri atari ukuri. Ubundi ubutumwa bwiza ni ubuvuga urupfu no kuzuka kwa Yesu Kristo. Ubutumwa bwiza ni ubuvuga icyo Imana yadukoreye muri Kristo Yesu. Ubundi icyo nicyo cyitwa ubutumwa bwiza. Ibindi byose ni ivanjiri, ni amagambo meza y'Imana, ni amakuru, ni sermo. Urumva, ni inkuru zishimishije. Kumva inkuru zishimishije bitandukanye no kumva inkuru nziza, no kumva ubutumwa bwiza. Biratandukanye. Kuko hari igihe twibanda ku bantu bari kure y'ubutumwa, hari igihe twibanda ku bantu bari kure ya Bibiliya, tukibanda ku bantu bari kure y'agakiza, cyangwa se kure ya Bibiliya, mbese muri make murabyumva. Ariko tukibagirwa abaturi hafi bavuga Bibiliya, ariko banusura kandi bakavuga ibintu bitari iby'ingenzi. Bakavuga ibintu bitari iby'ingenzi muri Bibiliya. None ukibaza uti, aba bantu nuko batabizi cyangwa? Kuko ntibishoboka kubuza ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ntibishoboka ko wabuza ubutumwa bwiza ngo hanyuma ugire priorite. Priorite nabyita iki? Mbese bya bintu by'ibanze. Ibintu by'ibanze byawe bibe bya bindi by'umubiri. Nijoro naraye mbonye akavideo gatoya k'iminota nk'ibiri n'amasegonde gutyo k'umukozi w'Imana ukomeye mu gihugu cy'u Burundi, ufite abantu ibihumbi n'ibihumbi mu rusengero. Muri uku kwezi kwa gatandatu batuyeho imigisha. Mwakira akazi mu izina rya Yesu. Abari bafite ibibazo, abari bafite ubukene, abari bafite ibigimbi, mu kwezi kwa gatandatu mbazaniye inkuru nziza. None uwo muntu uvuga inkuru nziza, ubu nicyo kintu abonye cy'ingenzi cyo guha abantu. Niyo priorite y'ubutumwa bwe. Ibi bintu ni ibiki? Noneho za kubona undi sasa akavideo ke nako kari gafite iminota 3 irenga. Ni umusore nzi, ni umugabo nyine yakiri muto nzi neza, kandi nawe yasenganaga n'uwo mukozi w'Imana ngo mbabwiye w'icyamamare.
ubundi nawe yavuyemo aragenda ashinga ibye. Nasi ibyo yashinze zubakiye ku butumwa bw'umusaraba. Bwaduri ku butumwa bw'umusaraba. Narabuvuze avuze biratinda kabisa. Ubutumwa bw'umusaraba rero nabwo hari ukuntu nabwo bugira ahantu bugarukira. Ubutumwa bw'umusaraba bukwigisha icyo ugomba gukora. Ariko cyiza kugira ngo ukire. Icyo ugomba gukora, niba uri umukozi w'Imana, fata urugero madamu arahangaha ariko ntazabikore kuko ntazamwemerera. Niba ndi umukozi w'Imana aho kunguka ngashaka kujya mu murimo w'Imana, umugore akanga. Niba umugore yanze, ubutumwa bw'umusaraba buravuga ngo uratiwari usubizemo Bibiliya. Wicara aho ngaho, emera gupfa. Ubutumwa bw'umusaraba buhamagarira abantu gupfa. Gupfa wakumva gupfa kabisa ukavuga uti kweli uri bisho, shyira ibyubahiro byawe hasi, emera gupfa. Korera umusaraba, korera umusaraba. Doko bigasa nkaho ni ibintu bivugitse neza ku muntu ufite umutima mwiza w'inzira, bamwe bita inzira karenga. Yumva ari ubutumwa bwiza, yumva ari ubutumwa bwiza. Abura ibyubahiro bya amapeta yawe kuraho, ibyo bintu byose by'umugabo n'iki mu rugo, aca bugufi, umera gupfa nk'uko Kristo yapfiriye itorero. Noneho byagera aho ngaho akakumvisha ukuntu ugomba kwemera mbese buri kintu cyose kikubayeho. Ubu butumwa bugasa ngaho buri guhosha intambara ziri mu madini. Izo zubahiro mupfa, izo nyungu n'iki, emera gutakaza kugira ngo ubwami bw'Imana bwunguke. Sawa kabisa, ukumva ni ukuri, ni ibintu byiza. Ariko shakamo icyo Yesu yakoze sasa. Shakamo icyo Imana yakoze. Ibyo bikaza ari nk'akantu gusa nyine kanazwemo. Ariko ubundi ubutumwa ari ubwo ngubwo. Kwemera kwiyanga, kwivaho. Ukemera gutakaza inyungu zawe, ugatakaza ubugingo bwawe. Ukemera gupfa ku bwa Yesu. Urumva ni byiza bre. Ni byiza kabisa. Ariko yiba byibura twabanzaga kumenya ubunyacyaha bwacu, none tukamenya n'umugambi w'agakiza, uburyo Imana yabigenje kugira ngo duhinduke abakiranutsi. Noneho twiveho, twemerera Imana noneho aba ariyo itubeshaho cyangwa aba ariyo ituyobora mu byo dukora. Haleluya. Murumva ko ni ibintu byenda gusa n'ukuri. Uyaravuga imigisha muri Yesu Kristo. Nose ugira ngo avuga imigisha hanze ya Yesu. Abayivugira muri Yesu. Ukwezi kwa gatandatu muri mu izina rya Yesu mwakire imigisha. Uyu wundi nawe ati mwebwe murasama gusa, ibyo bavuze byose mukamiraza. Abantu bigize abaposto n'iki, abantu ba profete baza bakagira. Yatanze akagero keza kabisa, ndamukunda numva. Numva n'uwi umuvuga ngo mushobora kumuvuga neza aramutse asobanukiwe icyo Imana yakoreye muri Yesu Kristo. Ati hariho abantu rwose batazi itandukaniro ry'ukuri. Abantu batazi itandukaniro ry'ubutumwa bwiza, batazi itandukaniro ry'ijambo ry'Imana. Bashobora kuza umunyamwuka ahangaha akava nta jambo avuze, ahubwo impressioni abantu. Sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda. Kwemeza abantu, akemeza abantu gusa ko ari umunyamwuka, bakaza akavuga ngo none abantu bose bagakoma amashyi ati profete kabisa, kigumura n'iki. Noneho abantu bati kabisa barafite amavuta kweli. Ayahe mavuta? Harimo amavuta kikwiye. Uwo muborogo uraza na ayahe mavuta? Nayika.
arayo nabyo biratwaye ntabwo twavuga ariko ayo ntayo kabisa ni amavuta ataribwa ayo ngayo ni ikibazo kweli ni ikibazo cy'ubwenge urumva hari ibintu rero bisa n'ukuri hari ubutumwa bw'uburyo butandukanye ariko twebwe wa mugani wa Pawulo twiyemeje kubwiriza Kristo kandi Yesu Kristo wabambwe azira iki azira ibyaha byacu azukira iki azukira kugira ngo dutsindishirizwe yazukiye kugira ngo dutsindishirizwe kubaho kwacu rero niwe buriya hari abantu bafashe izina ryiza ryitwa kubaho niwe nimujya mubumva kuri radiyo nabo kubaho niwe wabyumva gutyo ukavuga uti kweli ebana kubaho ni Kristo kweli bamugana aparati no gupfa ni nyuma ariko iyo kubaho niwe mwumva ikubwira ko byose byarangiye kureka gusambana kwawe ni ubushake bwawe kureka kwiba kureka gukora ibi n'ibi ibyo ni ibyawe ntabwo Imana ihuriye nabyo bakagera n'aho bavuga ko nta rubanza rw'iteka abantu bose bacunguwe ntawe uzajya mu muriro ntawe uzarimbuka wabazana cyane muri Bibiliya bakakubwira ko Bibiliya icyo ni igitabo cyahimbwe gusa kirimo ibintu by'ibihimbano byinshi ariko ukuri ni uko Yesu yabirangije wakumva bavuga Yesu kavuga uti kabisa aba ni abakristo kweli kuvuga Yesu tu ntawe uvuga Yesu kubarusha ariko shaka sasa ibyo bavuga ubigereranye n'ijambo ry'Imana uzasanga ntaho bihuriye ibibazo ahangaba ni ibiki rero wa mugani duteranye gutya ebana tugiye tuvanga twemeranijwe uko umuhamagaro wacu ni umwe uko duteranira ahangaha mureke twese nk'abitsamuriye rimwe twamamaza ubutumwa bwiza kuko nta buzwi hano hanze hari n'abakoporora utugambo nyine bakajyana batyo ariko washaka ubuzima bw'ayo magambo nabwo ukabubura ntukibaze ibintu tubigenze dute ibi ni ibiki avuze neza ariko ngerageje kumwinukiriza numva n'umuntu kibasaza kandi ubutumwa bwiza buduhamagarira gukwiza hose impumuro yo kumenya Kristo wamenye Kristo ajyana n'impumuro yo kumumenya nyine mureke turuhuke tubeho ariko tubeshejweho nande na Kristo navuze menshi reka ndekere n'abandi reka dusangire hari umuyobozi akavuga tugera mu mwanya uko umuntu ufite icyo yatugezaho yakidusangiza kugira ngo twese twungukire mu mwanya wa buri wese bavuze umubatizo avuga ku kintu cy'umubatizo ntabwo twumvikane neza ntabwo ahangaha duhakana umubatizo ntabwo tuwuhakana umubatizo umuntu atabatizwa ariko ubatijwe kwanza urinde ukwiye kumenya wowe ubatijwe urinde wowe ubatijwe kwanza ubatirijwe iki ntacyo bikumarira kuko wabatijwe umuntu wakijijwe umuntu utakijijwe ntashobora kubatizwa n'ubwo wamubatizwa nyine yakomeza akaba adakijijwe ariko noneho umuntu wakijijwe akwiye kubatizwa nk'umuhango cyangwa se ikimenyetso kubera icyo ubaye umuhango n'abandi bakubonye bamenye ko nyine utakiri muri rwa hahandi iwabo bari bari wahavuye si ukuhavuye ngo bakubatiye kuko ujyamo wamaze kumenya ujya mu mazi ngo bakubatize wamaze kumenya uba warakijijwe kera wumva rero ubatijwe utanabatijwe ntacyo bigutwaye ariko rero noneho n'abandi bamenye ko wagize kubatizwa wabatizwa njya mbona harimo abantu bakunda kubiburana ku magurupe ugasanga icyo kintu bariho bakijyaho impaka
mbonana nawe kumubatiza kubera iki ni igikiyumva kubwira umuntu ko njyewe nakijijwe mbatijwe yarabatijwe ntacyo bintwara nanagito bihuriye mumenye neza yuko ntabwo habatizwa umupagani habatizwa uwakijijwe ubatijwe rero utanabatijwe n'ibyakubuza inzira yawe uri tugiye muri uwo mwanya mwiza wo kuganira turaganira twungurana utubwira uburyo wumva mw'Imana uburyo uganira n'Imana kugira ngo natwe dufashe natwe turaguha niba uri mushyitsi natwe turaguha ku byo dufite ariko nawe duhe ku byo ufite ni umwanya wawe rero kwisanzura twinjira muri uwo mwanya dufatanye indirimbo yo gushimisha 109 ushaka guhaguruka ni uburenganzira bwe nushaka kwiyicarira agatuza ntabwo ni ibyawe umutima wanjye duhagaze isonzo umukiza ukomeye uganeza n'umwe na Yesu isonzo umukiza ukomeye isekuye amaboko yawe Yesu sigitinya isonzo umukiza ukomeye isekuye amaboko yawe Yesu sigitinya isonzo umukiza ukomeye isekuye amaboko yawe Yesu sigitinya isonzo umukiza ukomeye. Oh, haleluya. Nta kindi kitunyuze nta kindi kitunyura tunyuzwe n'ubucuti bwo mu ijuru nta kindi kitwicaza ni uwo munezero w'ubucuti bwo mu ijuru ntabwo twicara ahangaha kugira ngo dukire indwara ntabwo twicara aha kugira ngo turone iby'iyi si ahubwo dufite ubucuti bwo mu ijuru ku bwande ku bw'uwo turiho twamamaza intsinzi yo gupfa no kuzuka bya Kristo ibyo ngibyo rero iyo tuhageze nta kindi tuvuga ntabwo tukubwira ngo ikintu ushaka gupfa ariko icyatuvuga pfa kugira ngo mu gihe cy'uburuhukiro uburuhukiro kuko aha ni imburabuturo aha nta buruhukiro dufite aha nta kintu tubafitemo n'abamaze kubikira mu kanya gato barasiga bagahitaho ukabona barabaherekeje baragiye kandi bafite ibya mirenge ariko hari ahandi dufite uburuhukiro bw'iteka aho rero iyo tuhatekereje haleluya duhora tuvuga ngo nibyo Yesu yagize neza Yesu yarakoze Yesu yaduhaye ubugingo Yesu yaduhaye uburuhukiro yaduhaye aho twicara aho ngaho niho twicira aho ngaho niho twicaye niho tubwira abantu uri mwinjiramo iyo winjiye mu rugo rw'Imana iyo bandi mwimenye bagezeho barakaririmba iyo winjiye mu rugo rw'Imana iyo Imana ihabibi no winjiye urugo rw'Imana ni mu rugo rw'Imana bo baririmba nk'abajya gushaka kutwinjira mu rugo rw'Imana ariko ntabwo bafite ibanga ry'uko Kristo avuye akazuka twari twinjiye mu rugo rw'Imana rero turabana mu rugo ko twagezemo turatuje turatekanye aho niho mu rugo rw'Imana ni muri Kristo Yesu uwinjiye muri we afite uburuhukiro
iyo ugenda ujya mu rugo wikoreye umutwaro utaragera ukirushye, ariko iyo wageze mu rugo uraruhuka. Rero twageze mu buruhukiro ariho Kristo Yesu, aho rero twicayemo turatuje kandi turaganje, turaririmba amahoro. Haleluya, turaririmba amahoro ya Kristo. Ikaze kuri buri wese wumva mfite yavuga mu mwanya. Haleluya. Haleluya. Nanjye nejejwe umunsi wa none Imana ko bashaka guterana namwe kandi mukaba muri bene data kuko Imana yashatse ko turi. Noneho rero no gushima Pastor Ngarambe uburyo yatangiye kwitanga kuva na kera avuga ubutumwa, akaba aribwo nanjye nabashije gukizwa asobanukirwa neza n'urukundo Imana yadukunze, kuko kera nanjye nari ndi mu bantu birukanka cyangwa se bakoresha imbaraga nyinshi ntekereza ko hari uburyo wenda umuntu yabasha gushyikira Imana, ariko maze kumva ubutumwa bwiza numvise ko Imana ari ubwayo yaje dusanga kugira ngo idukize. Imana yaradusanze iciye mu mwana wa Yesu Kristo, iducira inzira twebwe ubwacu tutabashaga kwicira. Nubwo muntu uwo ari wese niba ari umunyabyaha n'undi we, kuko nanjye kera narindi mu muntu hari harimo numvaga harimo icyuho cy'uko nubwo ntarinzi Imana y'ukuri, ariko numvaga harimo icyuho gituma numva byanga bikunda ahantu ndi ntatekanye. Nubwo nakora ibyo nkora byose by'imihango gerageza kubahiriza, ariko nkumva yuko harimo icyuho kituzuye. Uramaze kumva ubutumwa bwiza nibwo numvise noneho ahantu habaye nk'ahasengeye. Ibyo bintu rero nkaba ndishimira Imana, kandi rwose nanjye abantu numva mfite ishyaka ryo kuvuga ubwo butumwa, kubera ko nanjye ndi umuntu ukunda gukurikirana cyane radiyo. Pastor naje kumwumva kuri radiyo ubuntu butangaje kera, sinahita nsobanukirwa n'ibyo avuga, ariko hanyuma nza kubimenya nyine. Ariko n'uyu munsi hari ibikivugwa byinshi, kandi noneho iyo turebye ibiri kuvugwa hari igihe usanga ibintu bimwe bisaba ubwenge no gusoma ibitabo no gusobanukirwa byinshi ushobora kuba birenze ubushobozi wenda umuntu yaba afite. Njyewe naba afite muri akanya cyo kintu rero ndimo mvuga. Iki kibazo rero nk'akantu gasa nk'ikibazo nabangira ngo mbaze Pastor aze kusobanurira, kugira ngo nanjye naba twara benshi cyane tugenda duhura umva ziriya nyigisho ziriya mugabo bita mugabo uzatangira kwamamaza. Abantu benshi cyane bagiye bamukurikira, hari n'abo dukorana akenshi duhura tuganira, ariko bakambaza ibibazo bimwe kubera nyine bwa bumenyi muri bya bindi bijyanye no gusoma ibitabo no gucukumbura wenda bumwe bwo ntafite. Ikijyanye na Bibiliya rero njyewe Bibiliya ndayemera, kuko nemera yuko kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe harimo uburyo umuntu yabayeho, uburyo Imana yaremye umuntu n'uburyo umuntu yacumuye, noneho bikagaragaramo ni naho tubonamo uburyo Imana yashatse umuntu kugira ngo ize kumucungura. Ibyo ngibyo rero njye ndabyemera kandi mbyemera muri Bibiliya. Noneho rero njye ikibazo ahantu kiri, ubona yuko Yesu ajya kuva muri iyi si yabwiye intumwa ze ati nimugende mwigishe amahanga yose mubabatiza mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Aravuga ati mugende, ntabwo yabahaye igitabo. Bigaragara yuko mu gukusanya Bibiliya ari ababonye ni intumwa zabyanditse bimwe mu mibereho yabo, cyangwa se hari n'ababonye ibyo izo ntumwa zakoze barabyandika. Abo bantu barabyandika, impapuro barazibika, ibitabo barabibika, hanyuma baza kubikusanya.
noneho rero ikibazo nagira muri iryo kusanyirizo mbere y'uko yenda mu gihe cy'intumwa zabayeho zivuga ubutumwa igihe cyazo kirarangira noneho mu gihe bari banditse bamwe bari barabyanditse bigiye bitatanye batari babikusanya none nakwibaza niba mu gihe byari bitari byakusanywe na ngo byegere hamwe ibyari Bibiliya ishyitse ubu ngubu dufite icyo gihe ubutumwa bwavugwaga muri icyo gihe noneho ikindi kibazo mfite njya mpura nacyo nakwibaza muri ibyo byakusanyijwe bagiye begeranya bavuga yuko hari ibindi bitabo byinshi cyane byinshi ngo batagiye bashyiramo cyakora ku bwanjye njye nkabyumva nkavuga nti niba bitavuguruza Bibiliya cyangwa se bikaba hatari ikindi bivuga kirenze icyo twagombye kuba kiva muri Bibiliya ngewe ku bwanjye navuga nti ibyo ngibyo ntacyo bimaze ariko njye nkibaza nti ese umuntu wayikusanyije wayegeranyije hamwe kugira ngo tube tuyibona ngo kishyitse tuyikuramo igishyitse kuko yenda inyuguti sizo turebe tuyikuramo igishyitse uwo muntu wayikusanyije ninde cyangwa se yari afite gahunda ki ko hari abantu bavuga yuko ngo ababikusanyije ngo bari bafite gahunda yo kugira ngo bakoroneze abantu urabona nkaba nagira ngo mufashe kuri icyo kintu kandi gisobanukirwe neza mbe nabashaka no kuba nabisobanura subiza ikibazo babajije ni nawe ni umwanditsi n'amateka ntabwo nzi byose ariko reka mvuge ibyo nzi turunganira kuko turi ingingo egeza mikoro ku munwa turi ingingo z'umubiri wa Kristo turunganirana uko ntekereza ni icya mbere kwandika wari umuco kuva kera kuko ubu ngubu niba twumva yuko abantu batangiye kwandika ubwa mbere bari abanyegiputa ibyo babikoze biri itarangira ahubwo bari bafite umuco wo kwandika bitewe n'ikibazo kimwe umuntu agira cyo kwandika kugira ngo n'uyu mugabo wo mu byerekezo hari ibyanditswe yagiye agaragaza yuko biri muri piramide muri izi piramide zo mu Egiputa ahubwo ni ibintu banditse uyu munsi bishobora kuba birebwa bigasoma noneho abantu bakamenya amateka yo muri kiriya gihe mu gihe cya Bibiliya rero Imana nayo yagiraga ibyo ihishura cyane aho ndimo kuvuga mu gihe cya Mose Imana imaze kumuha amategeko ubwayo yamuhaye icyitegererezo cyo kwandika ngo yari yandikiye amategeko 10 muri iki rwayo birangije Mose nayo avana ayo mategeko ku bisate ayandika birabika noneho n'abakurikiyeho bose bagendaga bahabwa amahishurirwa n'Imana abo bakandika ba Yeremiya babona ngo yanditse igitabo bagisomera umwami abona aragisomera yanditse Yeremiya kugira wandike ikindi afite amagambo ibyo byose no mu gihe cya Yesu muribuka yuko yinjiye mu sinagogi bamuhaye umuzingo w'igitabo cya Yesaya urumva ko ibyo byose ni ibintu byagendaga byandika Yesu no mu magambo ye yagendaga yigisha igihe yigishaga akabagira ngo mwibuke uko byanditswe n'umuhanuzi Zefaniyeli n'uko ibyanditswe byabuzuye na Kanaka ibyo byose bikaba bigaragaza yuko hari amagambo y'Imana yagiye yandikwa arabura noneho Yesu ibyo ni byo mu isezerano rya kera Yesu rero nawe mu gihe cye yaravuze ngo arimo kuburira Yerusalemu yaravuga ngo mwishe abahanuzi ngo nanjye ngiye kuboherereza intumwa n'abantu nabo muzabica
muri abo banditsi rero bavugaga si abandi abanditsi bo mu isezerano rishya umwuka wera rero amaze kuza Yesu amaze gusubira mu ijuru tubona abanditsi banditse aya magambo dufite uyu munsi twita isezerano rishya ba Luka ba Yohana ba Matayo ba Mariko tubona ba Pawulo n'izindi izo zose rero zimaze gukusanywa kumva zari zanditswe hirya no hino maze abayuda bo ngo bari bifite icyabo cyitwa Tetenake bivuze n'ibitabo byo mu isezerano rya kera gusa rero itorero rya mbere ryafashe ibyo bitabo bemera nibyo byo mu isezerano rishya mu kinyejana cya kane nibwo byaje gukusanya kuko kera byabaye n'ikundi noneho biza kwandikwa ku makompisi y'ibitabo kodesi kiriya gihe kimwe cya bibiri ikinyejana cya gatandatu rero icyo gitabo cyari kimaze kwandikwa abasoma korowani bakunze bavuga ngo banyibitabo bashaka kuvuga abayuda ko bari bafite tanake yabo abakristo bafite bibiliya igizwe n'isezerano rya kera n'isezerano rishya Muhammad aje rero akajya yita abakristo n'abayuda ko bafite ibyo bitabo bakabita nyir'ibitabo nk'uko rero aho bibiliya yaturutse kuko yanditse yakusanyije mu kinyejana cya kane aho mu kinyejana cya kane rero kiliziya gatolika yari imaze kuvuka yego yari imaze kuvuka ni ukuvuga ngo ibi bitabo byose abantu bitaga lepe de l'Église ba Jerome n'abandi nibo babikusanyije noneho ariko mu gukusanya bagiye bakora ikintu bita ubusesenguzi niba bikora byiza noneho bakareba ibitabo bitavuguruzanya n'ibyanditswe muri rusange akaba ari byo bahuza noneho bakareba n'ibindi bivuga iby'Imana ariko ugasanga muri byo hari ibivuguruzanya n'ibyanditswe cyane cyane bakareba niba koko mu bayuda n'abakristo byarigeze gukoreshwa basanga ntaho noneho n'utwo tuntu tugenda tuvuguruzanya n'ibyanditswe bagahita babishyira iruhande bakabyita n'ibyo bita sinzi mu kinyarwanda ukuntu bita n'ibyo baje kwita les livres apocryphes ubwo ngo ni ibitabo bishidikanywaho noneho bakareba n'igihe byandikiwe nk'ibi bitabo tuvuge byitwa by'abamakabayo by'abajidite by'abaki n'ibitabo byanditswe urebye mu kinyejana cya kane Yesu ataraza ko hagati ya Malaki na Yohana Umubatiza hanyuzemo imyaka 400 kandi Malaki muzi ko ari umuhanuzi wa nyuma rero muri iyo myaka rero Malaki amaze kuvaho kugeza kuri Yohana Umubatiza nibwo ibyo bitabo byanditswe by'abajidite by'abamakabe icyo gihe rero bavuga ngo nta muhanuzi wari ugihari n'indi vugo nta Imana ntiyari ikivuga sinzi ya Bibiliya ntagatifu yambaza mushobora kuyiturebera mukadusomera muri Makabe wa mbere igice cya 9 umurongo 27 Bibiliya rero ntabwo ifite wodesha gusobanura impamvu bakusanya ibyanditswe bya Bibiliya hari ibitabo bimwe bitashizwemo nyamara Kiliziya Gatolika muri 1545 kinyejana cya 15 na 16 nibwo baje kubyemeza babyongeramo babyita les livres deutérocanoniques abamakabe ba mbere igice cya 9 umurongo 25 Makabayo
24. 9:24. Abamakabe ba mbere abamakabe ba mbere igice cya 9 n'umurongo wa 27 haragira hati nuko muri Isirayeli aba itotezwa ritigeze riboneka nk'iryo kuva umunsi abahanuzi bazimiye muri Isirayeli. Bukeye nkomeze Shakurikira ukajambo. Nuko muri Isirayeli aba itotezwa ritigeze riboneka nk'iryo kuva umunsi abahanuzi bazimiye muri Isirayeli. Ngo hari abahanuzi bazimiye bakabara bihamye. Icyo gihe rero Bibiliya yita igihe cyo guceceka kw'Imana. Nta bahanuzi bari bagihari. Igihe cy'abamakabe rero cyari igihe ubwami bw'abagereki bwari bwiganje mu isi. Mu ruga cyari igishushanyo cya Daniel asobanura ukuntu ubwami buzagenda bukurikirana. Rero cyari igihe cy'abamakabe bwari ubwami bw'abagiriki. Bwari rero bakabara ko icyo gihe ari itotezwa rikomeye cyane rivuye ku mwami w'abagiriki witwaga Antiochus wa kane bivanye. Nawe ikimenyetso cya igishushanyo cya Antikristo uraza kuko ni nawe waje gufata ingurube ayitambaho igitambo mu itorero rigiye Yerusalemu. Ari nacyo abayuda bitaga ikizira kirimbura. Icyo yakoze rero cyari igishushanyo. Yakoze igikorwa cy'ubuhanuzi Antikristo azakorana. Ubwo nawe yari igishushanyo cyo Antikristo. Sasa abayuda bari mu itotezwa rikomeye muri icyo gihe. Makabe rero muri icyo gihe cy'iryo totezwa n'abahanuzi bari bagihari. Urumva ibyo rero ibitabo byanditswe muri kiriya gihe yari amateka y'ukuri y'Abisirayeli. Ariko si uguhumeka reka mbaga nk'urugero rw'igihe cyacu cy'u Rwanda. Muzi yuko muri 59 abanyarwanda baratatanye nabo. Bamwe bagumye no mu Rwanda, abandi bajya Kenya, abandi Uganda, abandi Burundi, abandi bambuka imipaka ya Afrika bajya Burayi. Noneho amakuru yabo babaga cyangwa amateka y'ubuzima babayemo iyo ngiyo niyo bagendaga bandika. Urumva bagendaga bandika, abo mu Burundi bakandika yabo. Baje hano mu Rwanda noneho buri muntu akazana amateka ye bagashyira hamwe, byose bifite amateka y'abande y'Abanyarwanda. Ariko amateka y'ukuri yo mu butaka bw'u Rwanda n'amateka bose basangiye. Urayibona? Niko rero niko bisa no kuri ibi bitabo. Abayuda aho batatanye bose bagiye bandika amateka y'aho bari bari. Ariko nta bahanuzi bagize gute bahari. Rero aba itorero rya mbere rero n'abakristo bavuga ngo ibi ntabwo twabyita ijambo ry'Imana. Cyakora n'amateka y'ukuri. Kandi turebye na Yesu ubwe nta munsi n'umwe yigeze yifashisha ibyo bitabo atanga ingero z'inyigisho ze. N'intumwa nazo yewe n'abayuda. Ngo rero ibi ntabwo twabishira mu bitabo byahumetswe n'Imana. Noneho baza gusanga ibitabo byahumetswe n'Imana ni 66 dufite muri ibi. Biriya bindi rero Katolika mu 1545 gutyo nibwo yaje kubyongeraho ibyitse ijambo ry'Imana. Iyo Bibiliya niyo bita rero la Bible deutérocanonique, donc ya kano ya kabiri. Ikindi kandi nuko iyo urebye muri ibyo bitabo hari amagambo menshi agenda avuguruzanya n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Exemple niba ari mu gitabo cya Tobi bavuga yuko amaturo ashobora kwezaho umuntu ibyaha. Nyamara tuzi yuko agakiza ku Mana kabonwa kubu n'utuntu twinshi tugenda tuvuguzanya n'ibyanditswe rero bakavuga ngo ntabwo twabihamya n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu bita ngo ibitabo bishidikanywaho, livre apocryphe. Sinzi ko nasubije ikibazo. Wenda nongeraho gakeya. Urabizi no mu gihe cya Yesu Kristo hariho abafarisayo, hari abasadukayo, ariko hakaba n'abanditsi. Abanditsi rero icyo bari bashinzwe ni ugucungana n'izo nyandiko nyine za Mose, izo nyandiko z'amategeko, kugira ngo hatagira ikintu kizivangira. Uje wese avuga iby'Imana bakabisuzumira mu nyandiko.
bakareba niba koko ibyo bintu bihamanya n'ibyanditswe. Urumva rero hari abantu bari bashinzwe ibyo. No mu gihe rero cyo gukusanya Bibiliya ni nk'uko nguko, kuvuga ngo ibya kera byo turabifite, ibya Daniyeli, ibya Yeremiya, ibya Ezekiyeli n'iki turabifite aha ngaha, ariko noneho twumvise ko tubonye ko hari n'ibindi Matayo nawe yanditse, n'ibindi Mariko yanditse, n'ibya Luka, yewe n'izi nzandiko za Pawulo n'iki. None tubigenze dute ko ibi ngibi nabyo ari ijambo ry'Imana? Ibya mbere tuzi ko ari Mose wabihawe bijyanye n'amategeko. Ubuhanuzi nabwo ntabwo twabupinga, ni ubuhanuzi bwaturutse ku Mana, barabifite aho ngaho. Noneho haje n'ibindi sasa Yesu ubwe yasezeranije, kandi ibi ngibi nta buryo wabirwanya. Kubera iki? Kubera ko noneho zanabaye bahibereye. Ntabwo bari guhinyuza amateka ya Yesu. Uyu munsi Mugabo cyangwa abandi bose babasha kubihakana kuko hashize imyaka igera ku 2000. Ariko ab'icyo gihe naho yaba yarangaga Yesu urunuka, ntabwo yari guhakana icyo Yesu yakoze. None se bari guhakana ko azaratazutse kandi bamubonye, aribo bamwihambiye akaza kuzuka nyuma y'iminsi ine. Atumura imigati se abantu 5,000 sabahamya b'icyo kintu cyakozwe, bari kubihakana bati? Rero n'abadafite umwuka, n'abataravuka ubwa kabiri, ariko bari bafite inshingano zijyanye n'inyandiko, ibyo bintu rwose nta kuntu bari kubirwanya. Ubudahangarwa bwa Bibiliya buturuka ku Mana ubwayo. Kuba ari ijambo ry'Imana rwose ntawabihakanya, ntawabishidikanyaho. Gadi yaragize neza, abisobanuye neza ukuntu ibitabo byiyongereye kuri 66. Ni ibitabo n'ubundi bidafite icyo byongera ku butumwa bwiza, ahubwo ni ibitabo by'amateka gusa ari aho ngaho. Kandi yabaye mu gihe nanone Imana itavuganaga n'abantu, cyangwa se mu gihe abahanuzi bari badahari. Ni ibitabo rero bidafite icyo bitwunguye. Ari nayo mpamvu Yohana yanditse avuga ati ibyo Yesu yakoze byose ntabwo ariko byanditswe, ariko ibi byandikiwe kugira ngo nitubyizera duhabwe ubugingo buhoraho. Urumva rero icyo twita ijambo ry'Imana ntabwo ari ibi bigambo byose dusomamo, ntabwo ari aya magambo yose ari hano muri Bibiliya dushobora kwita ijambo ry'Imana, nubwo atari ibinyoma, ariko hari amateka atagize icyo atwungura, atagize icyo atumariye, dushobora gushyira iruhande kabisa. Ubimenye utabimenye nta kibazo, ariko ijambo ry'Imana ryo ugomba kurimenya, kuko kurimenya nibwo buzima. Gustave ntawe uri hano. Ijambo ry'Imana ni icyo ngicyo Imana yakoreye abantu muri Kristo. Ego, ubu twebwe turi aha ngaha. Uyu munsi turamutse tuvuze tuti reka noneho twandike Bibiliya, twandike sasa ijambo ry'Imana, ndakubwiza ukuri, twagenda dutoragura hahandi hagusha ku bugingo. Ikidahesha ubugingo bikiri hariya, tuzaba tubyiga, ariko tubanze twiga ibi, tumenye ikibasha guhesha ubugingo, aba aricyo tuvuga, aba aricyo tubwira abantu. Ntabwo ndi kubivanga gutya kabisa. Wa mugani Bibiliya zitwa inyanja, Bibiliya zahinduka inzovu, ishyamba se, kuko nyine biravangavanze, kandi ibyo bivangavanze nabyo nyine abantu benshi nyine bitwaza, abo barwanya ijambo ry'Imana nizo bitwaza. None se ko hano handitse gutya, hano hakaba handitse gutya, none se icyo giti bariye? Ugasanga umuntu ari gushakisha impamvu zo kugaragaza ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana, ariko ijambo nyine ritanga ubugingo. Ubundi mu magambo yavuze afashe akanya kanini avuga, ariko kimwe numvisemo
yafashe akanya kandi ndavuga ariko kimwe numvisemo kandi numvisemo cy'ingenzi yavuze aho ngo Yesu amaze kuzuka icyo aracyemera agenda arababwiye ngo nibagende babwiriza abantu ubutumwa bwiza ngo ko ntabwo yigeze afata ibitabo ngo bibahereze ngo byavuye bigishaga ubutumwa ki ubundi niba baraniyongereye bashobora kuba baraciye ku ntego batahawe bajya mu nshingano zabo batigeze bahabwa bijyanye n'iki tuvuga ngo ujya kurwana bigatuma azana ishidikanyamana mu bantu ahera kuri ibi bitabo akavuga ngo Bibiliya ni nyinshi abayehova bafite iyabo abakatolike bafite iyabo abarokore bakagira iyabo niho wahereye uvuga ariko aho ngaho wahereye uvuga ndashaka kukumenyesha ko ibi byatagusobanura Bibiliya ntagatifu ifite ibitabo 73 urumva ko nyuma y'ubuhanuzi aba banditse ibitabo 6 babifata nk'ibitabo byaje bivuye mu bwenge bw'abantu babishyira babyongera ku bindi noneho abangaba bavuga ngo banditse bahumekewe n'Imana bafata Bibiliya ibitabo 66 ariko icyo bandikaga ni cyose uhereye ku isezerano rya mbere ry'amategeko yo kwa Mose nta kindi ryazaga rivuga ryashakaga kuvuga uza gutanga ubugingo noneho icyo byavugaga rero icyo cyari igishushanyo birivuga ngo cy'ibyiza bizaza byari bitegereje Yesu noneho cya gishushanyo cy'ibyiza byari bitegereje Yesu amaze kuzuka yaravuga ati mugende muvuge inkuru nziza ubabwiriza ubutumwa bwiza yaravuze n'iki n'ibi bitabo yaravuga ati mugende muvuge ko napfuye nazuka umunyabyaha babarika kandi bari babibonye umunyabyaha atagipfuye ahawe ubugingo buhoraho ntabwo rero ibi byose bagenda bakuma batoragura bashyira hariya baza kugira ngo bamwe barwanya ubutumwa bwiza nuko Yesu yapfuye akazuka akaduha ubugingo buhoraho niba Yesu yarapfuye akazuka akaduha ubugingo buhoraho izindi ni inkuru zishaje izindi ni amateka niba tuvuga ngo niba ugiye kubara igihugu cyacu gifite abami bagiye baciyobora niba bapfuye baratambuka ariko ubu ngubu bahoramo bagiye ariko ubu ngubu barapfuye ariko icyo tuvuga twebwe mu iyobokamana turavuga gupfa no kuzuka mu bya Kristo umunyabyaha warokatiwe urubanza rwo gupfa agahabwa ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu nta kindi twibanzeho ntabwo tuza ngo tujye gutoragura buriya buntu batoragura hirya hino barwanisha ahubwo nicyo kikuri mu kwemera ngo Yesu azutse aravuze ati mugende mubwiriza abantu bababwira iki ubutumwa bwiza ibyo tubabwira niyo nkuru rero yo gupfa no kuzuka kwe aho niho duhagaze ntabwo ari ibitabo duteye kandi ibyo ngibyo biri mu mitima yacu impamvu biri mu mitima yacu nuko tutabirebesha amaso iyo tubirebesha amaso ntabwo byari ibyo kwizera ahubwo tubyizera ko tutabirebesha amaso kandi tukavuga ngo uyu muntu yarapfuye arazuka aduha ubugingo duhagaze rero kuri uwo wapfuye akazuka akaduha ubugingo sinari mwiza ni Yesu wagize mwiza sinari mwiza ni Yesu wagize mwiza yewe Yesu zanjye ezobundi zari nziza yewe nizari nziza ni Yesu wagize mwiza sinari mwiza ni Yesu wagize mwiza Kristo niwe mucyo wacu niwe tubwiriza gupfa no kuzuka tukabuka ko yaduhaye ubugingo bitewe n'imirimo dukora pasiteri igeze kubabwira arababwira ngo abantu bavuge ibintu ukumva ari byiza kuko
ngo ndetse ngo ukumva ngo bari nibuka ubutumwa koko ngo ngo wabegera ngo ukumva ngo icyo bita umurongo ni umuntu kubera iki nabwo ubuzima bwa Kristo Yesu burimo kuko ubwo buzima bwa Kristo Yesu burimo haraba nk'umumuro nziza kandi nta muntu ushobora kubona iyo mpumuro nziza atayihawe n'uwo yakiriye kugira ngo abe ari uhumura muri we. Ibyo ni ibyiringiro byacu nibyo tuvuga kandi ntabwo tubivuga n'ibyiringiro dutegereje n'ibyiringiro biri muri twebwe twamaze guhabwa turabyakira ntabwo tubibwira abantu rero nk'abababwira ibintu tudafite ntabwo ari ngombwa rero kubimbwira ahubwo uwo muri muri njyewe arabitsindagira ngo abinyemeze no kugira ngo uze kubivanamo umuntu nuko atarabifite ubifite nawe wabimukuramo nta muntu wabasha kuza ngo birandure mu muntu ahubwo uko utabifite ubifite wa wundi ubifite ni ukugira ubuhe icyerekezo akanakubwira uwo ari we akakumenyekanisha yakumenyekanisha uwaza ukamwumva ukumva iryo jwi ukabasha kurimenya ukaritahura sinzi icyo pasiteri ajya kuvuga. Akantu ashaka kongeraho ni uko igihe cy'intumwa isezerano rya kera ryari ibitabo byo mu isezerano rya kera byari biri sibyo none uribaza uti iri shya ritarandikwa bigishaga mu kihe gitabo siko wabajije iri shya ritarasohoka reka mvuga ngo rikiri mu icapiro aba bantu bo mu isezerano rishya bigishaga bifashishije ikihe gitabo sicyo kibazo sasa reka babwize ukuri yuko umwigisha mwiza buriya niyo mpamvu Pawulo ariko tureke na Pawulo niba atari we wanditse igitabo cy'Abaheburayo uriya umwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo ibyo yigishaga byose wasangaga referanse yasaga n'umuntu ufite igitabo cy'imbere ye igitabo cy'amategeko igitabo cy'imihango uko byagendaga byose by'abantu kuva kuri Mose akaza noneho akaza sasa kubishushanya na Yesu Kristo akabikubita neza umuntu akabyumva akabisobanukirwa. Urumva rero nubwo aba bantu bari mu isezerano rishya kandi ritarasohoka ariko bavugaga ubutumwa kandi ubutumwa bavugaga n'ubundi nabwo bwanditswe nyine muri ibi bitabo by'isezerano rishya. Ntugire ngo ryabanje kwandikwa noneho ngo batangire baryigishe wapi ubu nitwe turyigisha ariko bo baryigishaga ari live ni ibintu direct biturutse ku Mana iby'umwuka bahishuriye bakabivuga gutyo noneho babivuga umuntu umanuka w'umwanditsi uraho ngati nuko Luka kandika abangaba bari kuvuga abandi bari kumva ariko hari n'abandi bari kwandika umwuka avugamo. Pawulo we rwose aza ari umuntu w'umuintellectuel n'ubundi uzi iby'amategeko akaba azi ibyo kwa Gamaliyeli noneho agize sasa we no kwandika sasa we yarandikaga kabisa n'inzandiko yandikaga. Izi nzandiko rero nizo zaje gukusanywa zibyara isezerano rishya. Isezerano rishya baryomeka ku rya kera havamo Bibiliya. Birasobanutse ikintu abantu babaza rero nk'ibyo byamubwirikira nyine numva nuko umuntu yakubaza telefone zaraje ese mbere ya telefone abantu bahoraga numva ari nk'uko babifata tekinoloji uko izamuka hari ibigenda birangira kera mu Rwanda ntabwo bandikaga ariko se amateka yabo tuyafata dute ko nta karamu batari babizi ariko habagaho abasizi abantu bafata mu mutwe bakabimemoriza bakabiririmba bakabivuga kandi za ya mateka ya kera uko batandika rero wamara gusoma ukavuga ngo buriya ntibyabayeho kuko nta bandi bari bahari njye numva ariko nabifata sawa kabisa ako nta kandi ubwo uburyo kera inkuru yagendaga
ubu ngubu urafata telefone ugakanda ukavugana n'umuntu uri i Burayi cyangwa se data twivugire uri hano hirya Cyangugu. Ariko kera byagendaga bite? Kera nandi inkuru na makuru yasunikwaga bagahererekanya amakuru, uyu akabwira uwahari akabwira uwahariya kugeza iriya. Sinzi ibintu bakoraga bashaka kumenyesha nk'inkuru, sinzi niyo ukavuza ingoma hano hirya nawe ukakorera agasozi akavuza indi undi akaba yayumvise akavuza indi, ukazasanga umuntu w'Icyangugu avuyeyo aje i Nyanza cyangwa se ibwami aje yitabye inama kandi nta telefone navuze ariko ni ingoma wo mu mudugudu runaka yavugisha undi mudugudu nawe urayohereza bigenda bityo bigera Icyangugu mu masaha atarenza ngahe ukabona inkuru igeze mu gihugu hose. Hari abo bitaga abamutsi, abamutsi nibo bajyanaga inkuru. Abamutsi n'ubu bari ese abantu bahamagara abantu kujya guheka umurwayi ni bande? Abahamagara iby'umuganda ni bande? N'abamutsi. Reka tujye no ku rundi rugero. Abantu abakurambere bacu bo mu Rwanda babaye mu nzu z'ibyatsi, sibyo? Hano hashobora kuba hari abantu babaye mu nzu z'ibyatsi bazizi, nanjye ndayibayemo. None uyu munsi umuntu wajya kwaka icyangombwa muri minisiteri cyo kubaka inzu y'ibyatsi n'indi bakakima kadesitarari y'inzu y'ibyatsi, none se umwana uvuka ubu aramutse asanze u Rwanda ari amabati gusa atagiye i Nyanza ngo abone inzu y'ibyatsi, yamenya ko u Rwanda rwose rwari rwubakishijwe ibyatsi mu mazu, ku mazu abantu babamo, yavuga ko ari amabati, yavuga ko yabayeho kuva kera. Ariko ibyatsi byabayeho, ubizi ubu ntiyabihakana. Rero ni ibiro by'amateka nyine. Amateka ni amateka, kuko niba bivugaga hari ukuntu amateka yahererekanwaga kandi nta nyandiko ihari. Umubyeyi agatekereza umwana uko byagendaga, umwana nawe agatekereza undi azabyara, gutyo noneho ugasanga bigeze noneho igihe cyo kwandika. Umuntu nka Alex Kagame yanditse ibintu byo mu myaka 100 kandi atarahari, ariko kubera ko yagiye mu makuru kanaka yabwiye kanaka akabwira kanaka, naho hagira akantu gapfobamo, ariko byanga bikunda hari inkuru igerayo tu iyo ngiye ikandikwa rero igashyirwa mu mateka. Nzayibara ujye kuvuga wiruhu wenda reka dufate urugero icyo twabaye cyangwa icyo turi cyo sinshidikanya yuko n'intumwa ubwo bari bamaze gusukirwa umwuka wera hari icyo bahindutse cyo. Ubu ngubu ni Bibiliya, ijambo ry'Abibiliya bayifata bakifunga pe, bakavuga buri muntu bakayica bakayikura hano mu gihugu yabo no ku isi hose, bakazitwika. Abantu bari hangaha sinzi ko bakwiherera ngo batuze ngo barimo ko ibyo bitangirwa. Buri muntu wese yakwandika ubushobozi bwe uko ashoboye, yafata bike, yafata ikara, yafata igiti, yakwandika, ariko bya bintu nyine giturimo bitewe gusohoka n'ubundi kuko byagomba gukora ko niyamana n'ubundi bwite yakora wa murimo wayo mu bana bayo. Bivuze rero kumva ko abantu babuze ubutumwa batabona ibitabo, bivuze yuko nyine Imana ari isinzira. Aho ikimara kujya mu ijuru imaze gusohoka bayo yabakoreyemo umuntu wese uko ashobojwe nuko umutima we cyangwa umubiri y'abanyedini ari inyuguti, ariko Bibiliya y'itorero ni umwuka. Kuko ko bitandukanye, yego basoma nyine inyuguti bakazitwara gutyo, ariko twebwe ni umwuka. Ni nayo mpamvu ukurikije icyadukijije ntabwo twakijijwe nuko Bibiliya yose twayisomye, oya, dukizwa nuko tubona ikintu Imana yakoze ubwo yatumaga umwana wayo
akaza kudukiza twe tutari kwikiza. Icyo rero nicyo dusomamo, kuko Yesu yabwiye umufarisayo aravuga ngo gusoma amategeko icyo yasomamo ni iki. Icyo rero kirimo nicyo gakiza. Idini ryo ritwara amategeko uko byanditswe nuko byanditswe, urumva, ariko twebwe dukizwa n'ikirimo. Icyo kirimo rero niyo bazitswe n'umwuka, kandi umwuka aracyahishura n'ubundi. Ikirimo kibitswe n'umwuka, ntabwo kirimo kibitswe n'umwuka, ni nacyo iduhishurira ahangaha. Oya niyo izindi shuko kuzamurisha amatara, izindi nyuguti batwikiye ariko ntibatwikiye, ntabwo iyo umwuka bayikoresha ntabwo ibyo byemera kuvuga ngo ubwo bafashe ngo bayitwika mbere ibyo ni akanayinywesha nyir'ubwite arahari wowe ntabubajije ntabwo bishoboka. Namwe muri kubivuga ku byifuzo bayitwitse, nawe arababwiye ngo ntibayitwike. Ubundi ijya kuza n'ahangaha hari umuntu wavuze ngo izwi ni nawe wayizanye, ntabwo ahari uyitwitse hariya ngaho twikandira. umuti uramwikira hano baje barakuvumbura hariya. Umuti ni ikintu kibazo nambari gashira zigiye gitura, ibindi ni byinshi biri inyuma abantu bakabuza, ariko ijambo nyamukuru ni ugupfa no kuzuka bya Kristo Yesu, tugahabwa ubugingo muri bo. Nta kindi rero kumenya icyo biraduhagije kandi n'iby'igiciro, ibindi bizagenda biza inyuma. Byari ngombwa ko tuvuga iki kintu, birashoboka ko tutacyumvise kimwe, ariko byari na ngombwa ko tukivugaho. Harimo benshi twatangiranye hano ariko bamaze kumva mugabo kandi arabatwara. Harimo abo twasangiranye twicaranye ahangaha, mwene data iyo wagize ikibazo kirakomeye, nubwo washaka wagira agaciro cyangwa n'iki, niba ufite Imana muri wowe mu mutima wawe, uba ukwiye no gusobanurira abandi bafite ishyaka ryo kuyimenya kugira ngo badaca inzira itagaciwemo. Niba umuntu yicara agakubwira ngo Bibiliya ntabwo ari igitabo cy'Imana, abantu bagatangira gushakisha ngo ubundi byavuye hehe, kivuga ngo bagiye kwicara ka kayira kariho kavuga ngo Yesu yavuze yuko babwiriza abantu ubutumwa bwiza. Noneho hasiga ako kayira niko kari kariho, bagiye kukica gute? Bagiye kukica bagaragaza yuko ibyo kavuga nako atari ukuri, kugira ngo namara kukuvanamo ko Bibiliya zanditswe n'abantu, noneho wumve namara kugushyiramo ko Bibiliya zanditswe n'abantu, akwigisha kwereka yuko muri wowe ubundi ijwi wumva ari ijwi ryawe, noneho rya jwi ryawe rize riguhindukira Imana. Amaze kukuranduramo Imana muri wowe, aguteyemo izindi nzira, asigaye akoreka rya jambo ryagufasha ko atari ijambo, ari ijambo ryakomotse ku bantu. Icyo ni ikintu gikomeye. Icyo ni ikintu gikomeye. Niba utegereje ukumva kiriya kiganiro ukananirwa gusoma Bibiliya ngo si ijambo ry'Imana, ubwo ejo watakaye, uba wahekaye, uba wihindukiriye Imana wowe ubwawe. Ariko ndabinginze, cyari cyiza kugisobanuza, cyari cyiza kugisobanuza
ukamenya nayo majwi yandi agenda yumvikana nunaganira n'umuntu ubashe kumubwira kandi igikuru uzamubwira n'ibyiringiro biri muri wowe umubwira gupfa no kuzuka bya Kristo kuko niba biri muri wowe nawe ubasha kuzikuranduramo nawe wabigukuramo ntabwo ndi kugira ngo kwishima ariko